utubwire ibi utatubwiye wogeza match cyangwa se ukora raporo. I mean yo twakira mu biganiro n'ibitatubwiye wenda ibindi wabonye bikeya muri raporo yawe. Urebye Ruvian hano bwenda biri bube na byinshi kuri iyo minota. Icyambere nuko abantu bamenya yuko ikipe ya Rayon Sport yagezeyo igerayo icumbiko no mutwa bigarutse, ariko uriya hari abagabo benshi bajyanye n'iyi kipe ya Rayon Sport. Iyo uvuze ati Tadea arahari ni perezida, CEO uramu mama kabahari Liliane ubu niwe CEO niwe CEO ntuzikase riwe batanze muri CAF mbere yuko imikino itangira bagomba kuba bujuje inzego. Urabyibuka ko aricyo Tadeo yagezaga kuri board abwira yuko ibyo byakozwe kugira ngo banuzuze ibyo CAF yabasabaga. N'abandi wenda abo bayirambona, ariko hari abagabo bifite banakunda ikipe ya Rayon Sport bari bagiye benshi cyane, barimo Claude Mishinga, barimo Mike uyu mugabo nari mu bareberera inyungu za Bruce Melody, barimo abitwa Baramberi abandi bamuzi nka makuru ki, barimo bafuraha, barimo abagabo bitwa ba Bernard, n'abagabo benshi bari bagiye. Icyo abantu bamenya ntabwo abagabo bari bicaye. Ferdinand, yes, Ferdinand Manifa rwose reka abana tuje cyane yiturije cyane, reka tumusuze cyane Ferdinand, yes, n'abandi benshi bari bahari. Aba bagabo rero abantu baravuze bati ko twabonye nk'umuntu wayoboye Rayon Sport mu baperezida baheruka aho wivunika habe n'umwe rwose agaragaye. Hari ahantu twari twicaye tubiganiraho. Urumva ntabwo nari bujye kwicaza Tade ngo mubwire nti perezida wa ekipe kuki ntabona umuntu wo muri boda, naba ngiye nirengagije. Uri hari ibintu abantu tuzagenda tunaganira neza cyane kuri iyi Reyo. Abantu bareba isezererwa rya Reyo cyangwa se twatinze mu kibuga cyane, abantu banze no gukoma rutenderi, ariko hari ibyo bakora cyangwa se hari biba ukaba utazi ejo ngo ubeshe abantu cyangwa ubwira abantu uko bwa bumwe bw'abareyo buhari. Ni ikintu twaganiriye ahantu twari twicaye bwari buke maciba, turavuga tuti ninde muntu n'umwe mu bayoboye Reyo, turavuga tuti reka tubyoroshye, ninde wo muri bodi waba yaraherekeje kipe. Muvunyi ntahari, uyu mupapa Imana nakomeza imutiza ubuzima w'ibyo aba yanabikoze. Uyu munsi barakubwira bati abafana bari bugende, si nkeneye babafana bicara, nkeneye babafana baba bafana bavuza ingoma bakora buri kimwe cyose, bakavuga ati amafaranga akenewe atangwe. Niba harimo hanategurwa urugendo ekipa izaba n'ibindi, akavuga ati mu buryo bwa mikoro nje nubwo naba mpari, ariko hakenewe mikoro yatuma ekipa izaba hano heza bari batuye kuri Onomo. Ubuyobozi bwa Rayon Sport Tadeo bwafatanyije nabo reba uburyo bagira ubufasha bafasha ikipe ya Rayon Sport, yewe na Muvunyi baba bakoze ibishoboka byose ko Rayon Sport yari baye ahantu heza. Ariko tukavuga ngo si bya pari ya Muvunyi watanze ibi, habure n'undi muntu n'umwe. Ese ni Rwagacondo, ni Meya Butara, ese nyine abantu bakavuga bati umuntu wo muri bodi yakabaye araho. Icyo kintu cyaganiriweho, wumve ngo n'abantu bagiye yewe no mu bafana. Noneho tubwize n'ukuri n'abantu babayobora Rayon Sport nabo bari muri bodi. Abafana turitse amazi bategereje kwinjira mu mabisi ngo batahe match irangiye. Babigarutse kwa kunafana umufana yicara, mwe muravuga ngo nabisiga amarangi, ariko batekerereza ekipe yabo. Ukumva umuntu arakubwira ati se kondi bisa nka ekipe yajugunye umuntu umwe, atabani nanuza ngo amenye urugendo rwa ekipe iri mu mikino nyafrika. Wenda nubwo ekipe itakomeza, ese turebe biri ku ruhe rwego, ni igiki cyakenerwa, ni iki cyakwiyongera. Kuko Rayon Sport yarasezerewe n'ibyo, ariko hari ibiri positif ubona wakuramo. Ibyo biri pozitifu ukabona byabuze izindi mbaraga, ukabona hari uburyo byanakozwe bitinze mu buryo bw'imitegurire ya ekipe, byashobokaga ko yari butanga ibirenze ibyo yatanze. Icyo ni ikindi kintu gikomeye cyane mu byibajijwe. Ikindi, aba bagabo match barayiteguye yaba mu kibuga yaba no hanze yacyo. Barateguye avuga bati igishoboka cyose, ati Kigali bari ibyo badushinja ko byaba bitarakozwe, ariko za ndani zihari nabo ntibari bicaye. Avuga ati arbitre refari
ntabwo dukeneye ko duhengamiraho ariko ntanahengamire he Kuri Simba. hano so twaze tuganira diri ukuntu ibintu bisigaye bikorwa wowe urubanza uraramye nta kindi abagabo ntibaryama ntunyibire ariko ntunanyibire ntunyibire ariko Chamazi ntagire ugutera Nepo byarangiye bagaritswe, reka tujye mu Ye, kibuga nicyo utwinjizemo dukoresha iminota 10 isigaye neza abantu bamenye ibitari hanze y'ikibuga. Tujye mu kibuga ntitujye ngo ikipe ya Singa mu ngendo itatu ihereye n'ibindi. ekipe iri mu rugo Gisintinda ekipe yari yabanjemo umukino ubanza yahinduye umuntu umwe yazanye Idrissa Diomande avanamo Keke ubundi rundi ruhande rwarimo Maruf Chake atake yari iriho na atake yakuyeho mu wakumorso Malanga ahitazana uyu musorere Rupia Elvis bivuga ngo defense yegereye kwa kundi Cuku na Anthony Turabi iburyo Ande Cyril Kofi ibumoso Nixon Kibabage Clement hagati ni hari Dabibu Idigego ndetse na hari Daucho imbere Kratos Tota Chama ubwo abandi nabo navuze baba winga ku ikipe y'umutoza Miguel Angel Gamondi w'impinduka avuga ko yazikoze mu buryo bumeze buryo yaravuze ati nyuma yo kuzana Mwaku muri match ibanza Kigali ntabwo yanyeretse ibyo namwifuzagamo konsigne namuhaye ntabwo yazikoze konsigne yamusabaga nizihe nibyo umwataka do pointe ariko abakinnyi batatu mukinana imbere nje ntabwo nkoresha aba bakinnyi Maruf Chake na Keke nk'aba winga tipike imipira yo mu mpande ituruka ku bafurubaka niyo mikinire ya Miguel Gamo niyo munabyibuka no mu ikipe ya Yanga Aziz ke arijana muvanaga ku ruhande akamuhengeka ku ruhande yabaga ashaka iki ndashaka ko muza kuba benshi mu rubuga rw'amayina mutakitinga nk'abawinga kuko kuvuga ngo imipira turegaburira umuntu umwe ariwe Clement Muzize cyangwa se Prince Dube ari nayo mpamvu Kofi yavunitse yisanze muri rumwe kandi none reka mubwire kugira ngo uhite ubyumve Kelvin Kijiro amusimbuye yagerageje uburyo butanu n'imipira itanu yo mu kirere bakarisha nyarazi witwa ko yasimbuye Kelvin Kijiro poto muri cyane uri kumva abarazamuka uwitwa Nixon Kibabage yahinduye imipira itanu yashoboraga kuba yabyara umusaruro dore icyo rero bakora baravuga ati kubera ko twizera abo bakinnyi bacu bo mu mpande nkeneye n'abakinnyi barenze rutayizamu ubwo barenze umwe muri box namwe arabonye Maruf Chake ni umukinnyi iyo yazamutse Kibabage ahita dropinga muri box kujya kunganira Elvis Rupia ndetse ni nako bigenda kuri Diomande ari nacyo cyananiye Keke Rupia mwabonye uko yatatse umupira w'igitego cyo kwishyura anizerera Miguel Gamondi mu kintu kimeze gutya niba rutayizamu bivuga ngo ni wowe abadefenseri babiri ba Rayon Sport bacunze uwitwa Yusuf Dianye ndetse na n'uyu musore Rushema wowe nusohoka byanze bikunze ntubura umusohokana bivuga ngo nusohokana kwa Diomande murabisikana wajya muri box Maruf Chake nawe yamanutse yagiye muri wa mwanya wande wa Rupia Rupia yakiriye umupira ahita amera nk'uwidetasha muri controle ahita awusubiza Diomande wamuzengurutse ajya muri position yo kureba izamu niyo mpamvu mwabonye umuzamu wa Rayon Sport yaranyeganyeze gusa igitego kijyamo abadefenseri banamukingirije ariko nta n'umuntu n'umwe bamaritse icyo kiri igitego cya mbere icya kabiri cyo n'umupira muterekano icyo tuvuga muri make imibare y'umutoza muri mu mpinduka yakoze mu kibuga byaganishaga mu mikinire yaba mishya ku ikipe ya Rayon Sport n'abarigani barabigarukaho ni ekipe dusanzwe dukurikirana ubwo nahereye kuri adversaire ku byo nagiye mbona n'ibyagiye bivugwa n'uburyo ari mwiza ikindi kintu cyagoye ku ikipe ya Rayon Sport ni taye twagiye tubigarukaho turavuga tuti Mediane ashobora kuyarinya buri kimwe cyose ariko Rayon Sport iraza kujya biyoburije rimwe na rimwe yo gushukwa na Singida kuko Singida ntabwo twanabigarutse na Zidane bitubwira byibuka ntabwo ikiri umupira wo guhererekanya ngo baryoshye cyane imipira yabo bayinyuza kenshi mu kirere ariko bakacungira no kuri abakinnyi bo mu mpande kubera ikibizera taye abakinnyi baba defenseri babo aba miliere kiperateri babiri hari Daucho na hari David Gego uyu mwana afite uruti ruto ariko ni muremure nureba na Maruf Chake na taye yabo ntabwo yegeranya na taye abakinnyi ba Anthony watsinze igitego mu defenseri muremure uri kumva icyo kintu rero cyaragiye kigora cyane ikipe ya Rayon Sport mu kwarinya umutoza nawe yari yashyizemo ya defense yabane azana kabage kabiri niwe nashakaga kugarura kuri Rigani system yarayihinduye akina 4-2-3-1 nibyo 4-2-3-1 niyo system yakinnye ni nabyo abariyo bifuzaga bavuga bati defense iyo system ya batatu ntago tuyikunda ntago imenyerewe ntaki
no mu Bwongereza biba byacitse ariko nta kimwe system nziza abantu bumvikanagaho kuki byagenze bite kugira ngo nayo ntimuhire aze gutsindwa icya mbere abantu bamenya za ndani zihamya ko uyu mutoza iyi match yayihaye abakinnyi. Ekipe yose igira iyo bita navuga ni nk'intebe y'abasenior bicara bakaganira n'umutoza, niyo modo ya coaching ubundi ku batoza bizerera nyine mu kintu nyine cyo kugira interactions n'abakinnyi. Ntabwo wafata abantu bose, ufata just some leaders muri bo noneho mukaganira mukagira uko mwumvikana kuri match. Yarabizi ko iyo frustration ihari muri group, batishimira gukina abadefenseri batatu na wing back cyane ko abenshi nyine batabitojwe naho bagiye banyura, batagize umwanya uhagije wa pre-season, batagize umwanya uhagije wo kubipratika kubizana muri competition, rero bikabagora. Now yarababwiye ngo reka noneho mbahereze amahirwe mwebwe nk'abayobozi ba bagenzi banyu, mwebwe mupange, buri wese apange 11. Njye cyo ndi bukore nka coach, ndi bufate umukinnyi mwagiye muhurizaho mushyire mu kibuga. Yahamagaye abakinnyi 4, yahamagaye Yusudiani, ahamagara umukinnyi witwa Sermogo Ali Omar, ahamagara umukinnyi witwa Emery Bayisenge, ahamagara umukinnyi witwa Sefu. N'abakinnyi 4. Abo bakinnyi 4 baricaranye, buri wese apanga 11 beza yemera, bahuriza kuri ekipe yuko igomba gukinisha abadefenseri 4. Twabonye kuriya yari ipanze nta n'umwe uvuyemo, abenshi niko bari bayipanze. Umukinnyi bari babanjemo umutoza yahinduye n'umwe wenyine, ni umukinnyi witwa Tony Kitoga, abandi bakinnyi bari bashyizemo Basane. Nango umutoza yaravuze ngo mu ikipe mwahurijeho kuko yarayiberetse nyine, wowe washyize uyu mwizamu, 2 uyu 3 uyu, byose bari babihuje. Ariko ahangaha kuri Basane ndahindura nshyiremo Kitoga, kandi Kitoga yagize match nziza. Iki ni ikintu kwa Basane nayo nabigarutseho, kugira kuri match ibanza hano i Kigali yagizemo akanoke. Yagizemo kuko turi no ku myitozo barabitubwiyeho, numva n'abayobozi bamwe namwe barabizi ko yagizemo akanoke, ndari ubundi buryo wazabikora. Ariko nge itsindwa ryari sindi buvuge rwose n'ibintu byinshi, sindi kubira mu mipangire, sindi kubira mu kuvuga ngo Pavel turaza kugeraho ngo yakoze ikosa ryatumye batsindwa igitego cya 2, ahari atarikora Rayon Sport gifite 1-1 yari gushaka icya 2 kajya imbere ya Singida. Isezererwa rya Rayon ndibona mu byiciro 2. Icya mbere, dufite ikintu mu Rwanda kimaze kutujyamo kitari cyo, icyo bita fluke public perception, ikintu kidafite fact, kidafite evidence, kidafite aho gishingiye, cyo kumva ko tuzi umupira abandi bantu bari munsi yacu kandi nyamara nitwe tutawuzi. None kitwereka ko tutawuzi nuko noneho no kuba tudashaka kuwiga n'ikimenyetso cyo kutawumenya. Nukuvuga ngo igiprove 100% ko tutawuzi nuko tudashaka kwigira ku bandi. Urimo uravuga abandi abafana, twese industry, the industry IU ababarizwa mu mupira, twese the industry y'umupira turahuze cyane, dugijwe n'ibintu bidafite akamaro, bikafekta Rayon, byafekta the whole industry y'umupira mu gihugu. Bani yose Rayon iba victime nkuko na APR iba victime, nkuko n'Amavubi aba victime, nkuko n'Amavubi y'abagore aba victime, nkuko n'abana ba under 20 ba victime. Kwese ndavuga fact. Tanzania turi kuvuga uyu munsi wa none, ikipe y'aba Young Africans yakomeje muri round ikurikira zakina n'ikipe ya Silver Striker. Ikipe yabo ya Simba Sport Club yakomeza izakina n'ikipe yitwa Nsingizini Hotspurs. Simba yanganyije nubwo ifite ibibazo by'abatoza ariko yakomeje ko yaretsindiye hanze. Ikipe yabo ya Azam FC izakina na KMKM yo muri Zanzibar, izakomeza kuko yatsinze 2-0. Oya nuvuga ngo Azam yasezereye imwe yabasare yakomeje ngo nayo KMKM yo muri Zanzibar. Buriya nacyo ni igice cya Tanzania nuko gifite ubwigenge bucagase, niyo bazahura. Kugira ngo byumve nka Sare yarambwiye ngo tuzakina na Azam ariko izadutsinda, yari yabatsinda iwabo 2 yabasubira ibindi 2 kubera uburyo yayibonye uburyo ikintu yarambwiraga nta cyakorwa ngo tuyitsinde. Noneho Singida Black Stars
iyi yakuyemo Rayon izakina na Flambeau du Centre y'i Burundi yakuyemo ikipe ya Al Akdar yo muri Libya. Flambeau du Centre, iyi Flambeau du Centre y'i Burundi hari amaflambo menshi murayizi. Flambeau du Centre, Flambeau de l'Est. Flambeau de l'Est ni amakipe yashinzwe igihe cya Nkurunziza ameze nk'ibintu byo gushyiramo abana mu makademi b'abarundi yari bakoze ikintu gisa nko gukwirakwiza umupira no mu byaro n'ahantu henshi hagiye hatandukanye. Kuri iyo muyobozi wa federasiyo yakoreye pre-season muri Afurika y'Epfo. Ikipe y'u Burundi yakoreye pre-season muri Afurika y'Epfo. Byandi tujya tuvuga utu pre-season twanyu tw'ibintu mwita mwinyera zabayiza abandi ngo Rayon Sport Day mugakina akamace kamwe muribeshya. There is no competition there. Just go somewhere, fata ukwezi, gira match 6, tegura prepara ekipe, bibe serie, kora investment z'abakinnyi hakiri kare. Ariko rukiri ku mupira wa Tanzania utunga amakipe ane yose kandi afite amahirwe kwinjira mu matsinda none. Simba ifite chance, Azam yo twabonye kizarasi ikipe twa KMKM muri Zanzibar, ni ikipe ya Flambeau du Centre Singida ishobora kuyirasa. Uzi icyo bakoze twe tudakora impamvu turi mu matiko. None icyo rigana vuze tugikurikizaho ikindi kintu. Urabona bageze ari ama ekipa ne ni inshuro kabiri baba bageze bakoze icyo kintu. Baragikoze ngira ngo myaka 2 ishize. Simba na Yanga nabwo ziba ziri mu matsinda ya Champions League. Murabyibuka na Mungo na Zamu nazo ziri mu matsinda ya Confederation. Ifite Thierry. Uzicyo bivuze abantu bashobora kwinjira amakipe ane mu matsinda. Ubwabyo kuyinjiza ane abiri muri Confederation ya Champions League bayishyira mu makipe asora amakipe ane kuko yageze muri championnat 12 za mbere ku mugabane. Nyamara dukunda kubivuga iyi kipe ya Yanga yaciye ibintu 2017 Rayon ijya mu matsinda yari 2018 yari kwitsinda. Iyi APR tujya tuvuga yatsinze 2-4 ikipe ya Simba demi finale 2-7 itsinda Yanga muri Sekafa demi finale zombi zitsinda. Nyamara ibi tuvuga twicara mu matiku ngo bamwe bateye amabuye ngo umusifuzi ngo ngabesonga sinzi ngo kamarade sinzi ngo ninde, tukaba mu tuntu duto abandi bari gukora investment. Uruganda rwabaye uruganda gute dukomeza umva kanu yakoze Samiri nakunze ka statistique uzi uri kuvuga avuga ngo APR iramutse idakuyemo pyramide u Rwanda na Djibouti na Sudani y'Epfo na Eritrea ritabiriye nibyo bihugu bitaba bifite amakipe mu ijonjora rya kabiri. Ibaze u Rwanda hano ruri kumwe na Djibouti na Sudani y'Epfo na Eritrea tudashobora kugira n'ikipe nimwe sa matsinda ijonjora rya kabiri. Apana matsinda round 2 kugera muri round ya kabiri wenda ugasezeramo ariko wagezeyo. Nawe kuki atari ikibazo cya Rayon gusa nubwo yatsinzwe wenda tuza kuyisorezaho kwa buriya dufata igihe ngo twige ingendo z'uko abandi babikora. Uyu munsi tuvuga usibye nka Abedi Bigirimana abakinnyi bari muri Singida nge ndavugamo 4 gusa Nepo ahita tujyana muri match y'umuntu wa ruha. Umuzamu wabo ni umuzamu wa kabiri wa ekipe senior ya Nigeria, yari ari mu izamu Nigeria ikina match ya gicuti n'Uburusiya. Sibyo? Basogi uwo ni umuzamu wa kabiri wa Nigeria, ikipe nkuru ya ba Victor Osimhen ni umusimbura wa Nwabali. Iyi kipe ni ikipe ifite ubushobozi baba bufite umukinnyi meilleur joueur muri Sekafa Chama par experience afite Confederation yakuye muri Berkane. Mu gihe APR turi kuvuga wakaba ari kuri level sinzi byateye byaje ubu ngubu ari hehe, ari muri infirmerie, ari mu bitaro. Uyu munsi ifite hari Deocho 2019 yari gukina igikombe cya Afrika muri Uganda Cranes. Experience yo muri Simba, sorry yo muri Yanga no mu yandi ma equipe yanyuzemo mu Misiri aho yakina. Uyu munsi wa none equipe ifite Kofi wanyuze mu bato bose ba Côte d'Ivoire bamugura muri Asec Mimosa. Ni umukinnyi wavunitse ariko mwabonye ukuntu yatugoye hano i Kigali. Umwana muto uzi umupira mwinshi cyane. Ngwaye urugero rw'abakinnyi bane rero yazize ibintu ibiri rero nge ibyanjye mbisoza. Rayon Sport yazize icyo nakwita ikibazo cy'inkomoko cy'ahantu ituruka hatari umupira hibereye amatiku. There is no competition, people are just there batikura bari mu tudetayi tudashinga nayo ikagenda tukikomanga ngo ubururu n'umweru ngo tuzazica ngo turinjira ngo indege ngo y'abandi ntizazima. No way, namwe ntacyo mukora, mwese murasinziriye, mwese ni ugukubitwa ni kipigo tena kariko nta bakinnyi. There is no investment there. Icya kabiri experience
Paveri Nzira yireguye avuga ngo niba barandoze uri kumva mentalite ahaniri ngo baro yaje nyireba ngo ndayiproteja ngo sinzi ukuntu nayiswase ngo ubanza ngo umurira mukinnyi ngo afite ngo inyenyeri ngo yahatari uri kubarira detail yo gufata baro wa protege iri mu nguni to catch the ball gardien wa equipe nationale nka Congo Brazza mu marozi. Are we at the level of that thinking muri iki kinyejana seriously? And the people are there. Nibyo nepo ibazaga ngo president ngo ntiyaje ngo nde ngo ntiyaje abandi ngo nde ngo ntiyaje ngo twasifuriwe nabi. No way. Kigali Rwanda, wake up, turasinziriye, turi muri details zidashinga, turi mu marozi, turi mu misifurire idashinga, turi kuri kamarade, turi ku tuntu tudafatika, twarasigaye abandi bageze kure. Guys, wake up, twige, nta mupira dufite i Nyarugenge. Ndabikubwiye na piramide ntiraza ariko ndakubwiye it will be the same story until dushyize ibirenge hasi tukiga. Nta mupira dufite i Nyarugenge tureke kubeshyana tera amashuri. Ariko ikindi kintu Sport yakoze ngiye nabonye gisha no kuyikurikira muri championnat cyane abakozeho muri iyi mikino ibiri bakinyana Singida ikipe Athletic kuriya nta kuntu bari gutegura saison winjira muri saison burya muri pre-season nepo ni ikipe ikora cyane ku kijyanye na physique imbaraga ntizikorera kuko iyo binjira muri championnat bakora mu buryo bwa tactique na za technique ariko physique bayikora muri kuri kwezi kubanziriza saison aho kugira ngo babikore gutyo bamaze ukwezi n'igice nta mutoza wongerera ingufu abakinnyi bafite Rebitsa yaragiye bamaze ukwezi n'igice narakubaza nta mutoza ibaza kugira ngo umuzane waramaze kwinjira muri saison uri gukina ijonjora rya kabiri rya Confederation ikipe nka Singida ariko bazanye mwambari Serge uko kwezi n'igice hari harabuze umutoza ushaka kuza gufasha abakinnyi kongera imbaraga buri ushaka kuba utari kubibona n'ubu ariko bizabakoraho binje muri championnat neza izo mbaraga batongereye icyo gihe cy'ukwezi n'igice kandi bagomba kuzongerera ni ikibazo nyine gutegura saison n'ikibazo gikomeye cyane. Nkongereye ikintu cy'amasegonda 30 ko ibyo rigana vuze nge ntatinyuka no kujya mu bya tekinike mu kibuga kuko sindi ujye kubwira umureyo ngo urabona byagenze gutya kuko Singidira barusha impande zose ikibikubwira uri gusimbuza uri Rayon Sport ushaka igitego cya kabiri abasimbura bazanye b'ikipe ya Singida barimo barakurusha hano no hakurya icyo bisobanura ni uburyo nk'ubu Singida nakunze disikuru yavugiwe ahanga nyuma ya match bari kubaha bya bihumbi 10 babagenera 5 byuko 10 byuko mwatsinze umukino n'igitego kibarirwa ibihumbi 5 by'amashiringi babaha ibitego bibiri ubwo ni ibihumbi 10 by'amashiringi n'insinzi ibihumbi 10 barabwiye ngo turacyafite urugendo rwo kugenda kuko bakuru bacu hari aho badusize dukeneye kwinjira muri uwo mujyo twe nka Singida cyavugiye kuri stade. Icyo mvuga ni kirero twe ntidutegura dukeneye kubanza kumenya dukeneye iki dushaka iki mupira wacu muri rusange si ku ikipe ya Rayon Sport gusa. Urakoze cyane hanyuma abantu basabe facture za IBM